Do you wanna know? Umuntu ubasha kumva neza ururimi tubasha kuvuga ahangaha ukaba tena wifuza kugira ubumenyi mu byerekeye no gukora YouTube channel ikagenda ikaba more successful, graphic design, film editing, video editing, music, photoshop, photo editing, online marketing n'ibindi byose byerekeranye ikoranabuhanga. Ahangaha tugufitiye channel yitwa Udushya TV, wahagera ugakora subscribe ugasharinga ku nshuti zawe wifuza ko nazo zihaha ubu bumenyi, ariko by'umwihariko ku muntu wifuza guteza imbere amavideo yo kuri YouTube ni karibu kabisa ahangaha kuri channel ni Udushya TV. Udushya TV kabisa tukubereye mu kazi kose. So kuri iyi nshuro twagira ngo dusubize kimwe mu byifuzo by'abakunzi bacu. Mu gihe gishize batubajije ku byerekeye n'ukuntu aka gakiriseri mubona ahangaha kuri screen, murabona kano kantu gataninga nka screen. So abashuti bacu nyine cyangwa se abakunzi bacu b'Udushya TV babajije ukuntu aka kantu twabashije kugashyira kuri screen, nabo bashaka kugira ngo barebe ko babasha kugashyiraho. Ni ibintu byoroshye, tugiye kubikwereka mu masegonda make cyane, hanyuma nawe ubikeneye cyangwa se hari inshuti zawe ushaka kubisangiza nakugira iki. So ni ibintu byoroshye cyane, icyo ukora nta kindi, uraza ugashaka ahantu handitse setting, kuri setting ya telefone yawe ugakirika, hanyuma ugahita umanuka ahantu handitse system. Ahangaha handitse system urahabona hasi, ugakirika, hanyuma ikakuzana hano hasi handitse about the phone, ugakirika, noneho uhita uza ahantu handitse build number, ugakirika inshuro 7. Ahangaha handitse build number, ugakirika inshuro 7. So ubu ngubu mwihangane ndi kubibereka kano gakiriseri karimo ahangaha, ugakirika inshuro 7. Ngiye kubereka, urabona ko bari kukubwira ko screen ubundi iri developed option. So uraza ugasubira inyuma hano ukaza kuri develop option, hanyuma ugataninga off. Iyo utaninze off uvuga ngo ugushyizemo ugakuyemo kano kantu ko kitwa agakiriseri cyangwa se kiriso, karaga kajyanwa na suri kuri screen ya machine, niho bikunze kugaragara. So ahangaha urabona ko ubu nta karimo, ubu ugarutse inyuma ugataninga, urabona ko nta kiriseri irimo, nta kirisi irimo kabisa, murabibona. So ukuntu uyishyiramo rero ni uburyo bworoshye ku bantu bifuje kubimenya, kandi akanga kagafasha ahantu henshi. So iyo urimo urafata record ya screen yawe, ushaka kurikodinga screen yawe, hari nk'ubutumwa ushaka kohereza abantu, ushaka kwerekana neza uko byakozwe, ushyiramo ino kiriseri ukabasha kubasobanurira bakurikira neza step by step. So nk'umuntu wifuza gukora YouTube channel rero nahawe aka kantu kazagufasha kugira ngo ujye urikodinga video yawe ukoresheje kano gakiriseri na record screen app. So byagufasha cyane, ni byinshi tubafitiye tukopa moja kabisa. Ukuntu bigenza twabivuze, ni kuri setting, ukaza kuri system, ukaza about phone, nyuma ukaza kuri build number. Ahangaha murakuhabona, ugakika inshuro 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 times. Ahangaha bakwereka gushyiramo pin ya telefone yawe, so uyishyiramo kugira ngo ubashe gukomeza. Okay, bakakubwira ko developer option yabaye already exist, ugasubira inyuma gato ukaza hano handitse developer option, ugakirika rimwe, urumva, hanyuma uraza hano ku developer option ugayitaninga turn on, ukayifungura. Okay, warangiza ukamanuka ugasaka handitse show tab, ushowing amataps nyine kugira igikwereka ahantu hose ukiritse. So urabibona neza, dore nahangaha wahageze show tab, ugahita ukirika ukagataninga on. Ubwo ubu ngubu tayari byarangiye, wabona ko suri yashyize kiriseri muri telefone yawe. So urabona ko ni ibintu byiza cyane. Umuntu wese wifuza kumenya ibijyanye na YouTube
umuntu wese wifuza kumenya amasomo ku bijyanye na editing, ukuntu wakora video yo gushyira kuri YouTube ikagenda igacira